Mano, igihe cyose situbeho ntagaragara neza. Ibiryo byagiye bigenda neza. Ubu burana afite umwanya wo kugutaho ipfa. Mr. Scott. This is Salam. It's fresh. Always. Najya ni sawa. Yakomeye. Uzi bite ko uje wihuta nunguye na mahoro. Na mahoro. Hari proposal ngufitiye. Bize gute Scott? Bize gute. Scott wakoze muri company yanjye. Uyikoramo mu buryo bw'amanyanga. Buryo tubarije amategeko nyine buryo butumvikana nawe urabyumva. Sibyo? Hari cyabaye se oya buretse. Ubwo nta makimbirane nge nayo tukigirana. Ubwo ibibazo byashoboraga kutugonganisha byarangiye. Numva nifuza kuguha icyizere cyanjye. Ukaza muri company ugakora neza biri open. Urabyumva ute? Ngewe nkaza muri company tugakorana se yego. Bobo uri muranyinisha buri. Oya. Se niki cyabaye gishobora gutuma wumva ko noneho nyeneye muri company yawe ushobora. No, uko biri kose nawe ukeneye akazi. Sibyo cyo nikimwe. Sibyo? No kuzamura portfolio yawe, nuko nyine ku upgrading ubuzima bwawe, sibyo? No kubasha gusponsoriza ubuzima bwawe na girlfriend wawe. Sibyo se? Nanjye nkeneye umuntu nakwizera twakorana nkabanze ko ibintu byose bigenda neza. Sibyo? Ikindi duhuriyeho ibibazo byadutandukanyega byararangiye kandi wabigizemo uruhare mu kubirangiza kandi wakoze sacrifice nyinshi. Sibyo? So, aho biri nta mutima mubi, nta gatego karimo. Njyewe ndashaka kuza ngube manager muri company yanjye. Nkuko ubimbwiye umaze kubitekereza kenda ntabwo ari ukwanga ibyo watekereje cyangwa iki ariko nanjye ndaza gusaba kumereza akanya nkabanza nkabitekereza. Okay. Hari ibindi gutekereza. Namwe ndagutegereza utekereze ntaza gufata umwanzuro ariko utekereze vuba. Soke ntari bindi nyeneye akanya gusa banze mbitekerezeho ndaza kuguhamagara mubwire. Okay. So none se ubundi reka nkubaza niba nditakugoye. Manager urusanzwe akora kariya kazi ubundi bite byagenze gute? Twaramubuze. Ntituzi aho yagiye, ntasubiza emails we, telefone ye ntiriho, twaramubuze. Ubwo rero ntabwo akazi kanjye kakomeza gupfa kandi mbizi neza ko hari byinshi yakwigishije ushobora gufatira akazi. Nibyo utazi ntabwo byaba ari byinshi byo kuri gusobanura n'amasegonda waba uri ku murongo muto. Okay. Ndaza kukuvugisha nacyo ndaza kuguhamagara mubwira. Ubaye uri tayari urayibyemeye nejo wajya mu kazi muto. Nari bindaza gukubwira tu.
Hello. Hello. Nsatiri uraho. Amakuru. Amakuru. Shanda umeze neza. Kandi uko mpamagara mu bino siko kari ngombwa. Mbabarira sheri, mbabarira rwose. Usajya imbabazi. Wese ntujya unyita muganga. Ngo muga. Ntabwo ari inzika sho. Nukuri. Umve ko mba nanabitekereje nta n'umutima mubi. Sha sava. Sava ndashima Imana ntari bi. Ubundi ijya uhera kuri ibyo ngibyo. N'ubu nashaka unshakira ibindi ijya uhera kuri iryo jambo. Ndora umutima no kuri merci beaucoup. Nashaka gushimira kuri wafashe ubuganira no kuri inshuti nziza ariko turi abakunda kuri inshuti nziza kuko cyane ko abantu bakoko bakurusha imbere ko baba bakunze No kuri. Nawe hafi inama kuri kimwe ukwiye kujyana mu gice. Nuko nawe wumva ugira umutima wo kumva. Chance, okay. Kuko ndabira niyo mpamvu ubona ariko kwenda kandi ko babiba. Nanone ubundi ako niko kambere. None se Kamariza wowe wabonye yarifasha ate? Nyine namujyanye amusura arongera namugarura. Yego. Namugisha. Umva ko yitwaye neza, yabyitwayemo neza ko beragize n'amahirwe nahamagaye twize kuganira. Ari bambwira ko yamukuru wamumuhaye nyine ko twabivuganye yaramukugaruriye numvise yarabyitwayemo neza pe. Yabyitwayemo nkuko yabivugaga. Ahubwo sinzi wenda ayo makuru niba wawe yafite. Numvise ambwira ko bakoresheje DNA y'umwana. Bakoresheje DNA ngira ngo wowe makuru ntayo yaguhaye. Bakoresheje DNA yamaze no kumenya ko Miracle ari uwe. Ahubwo ikintu cyantunguye ni ukuntu wamumushiriye kumusura yarangiza akanamukugarurira kandi abizi neza ko umwana ari uwe. Hano bikwira iki? Ntacyo nshingire nyereka ko niba binunguye. Reka nkubwire ikintu byese binyereka. Byese binyereka agaciro yaguhaye. Niba yaramenye ko Miracle ari uwe, akaba azi igihe yaburiye umwana, akaba abona umwana yarakuze uko ameze neza, ntekereza ko ashobora kuba yarabihaye agaciro ko azi n'urukundo mukunda, akavuga ati uyu mubyeyi reka niye kumubabaza, wenda akaba yaratekereza icyo kuzakora ariko byibuze umva ko yabihaye agaciro. Ashobora no kuba yarabimenya akavuga ati reka mumurekere pe, basi umwana wanjye menye ko ari mu maboko meza. Birumvikana ni sheri. Uraza kuboneka ryari mu gihe cyo kubwira kuri kuri telefone. Reka nkwereke. First of all ntekereza ko igitekerezo cyanjye kuri njyewe reka tubanze duse n'abaganiraho gato. Igitekerezo kuri njyewe ndumva ngiye uko mbyumva ntabwo ari kimwe, ntabwo bivuze ngo nawe ari kubyumva ariko gusa ngiye ku nama zanjye. Numva umwana bakamubahaye, biramutse bibaye ngombwa umwana ukamubaha, nawe ntekereza ko kuba waramenye amaraso ye ukamenya ko Kamariza ari umwana we, Miracle ari umwana wa Kamariza, kandi ukaba uzi ko n'umugabo babana ari nawe se w'umwana basubiranye. Yego. Nukuri njye ku gitekerezo cyanjye numva bakamuhaye umwana we. Ntabwo nagusuzuguranye wanyesha ko tubiganiraho. Ariko atari kuri telefone. Nta kibazo reka waje mu rugo se.
oya nuko se kandi ufite ubwoba se ari kumwe nande ufite ubwoba oya ntabwo mfite ubwoba ku nshuti yawe ndi jyenyine ngwino mu rugo okay hanyuma reka sako nakoze byo hanyuma reka nzi ko mukunda kandi cyane urakoze cyane nawe ndagukunda thank you nujya guhaguruka mbwira Ciao. Kamari ese ubundi ubwo ko uteye urakoze ujya wimenya koko umugore w'igitangaza nawe ujya urekeraho kunshimagiza oya buri munsi ni ukuri reka ngo ushimagize wowe gushima ndagushima mukazana wanjye ndagushimira kwitonze n'ubushishozi wagize ukuntu watwaye ibintu bukeya ukuntu wabashije kwihanganira buri kimwe umugore w'intwari pe ni ukuri nta hantu nigeze mbona umugore umeze nkawe ubeshye Kamari ukurikije ibintu wanyuzemo uko byatangiye urabizi twaratangiranye uko byagiye inzira byagiye bicamo ibibazo byose wagiye uhura nabyo ukabasha kubyihanganira mbona azi ikintu nakora kugira ngo ngushimire gusa ndagushimiye byimbitse urakoze mama ko nawe wabigizemo uruhare wambaye hafi wangiriye inama uza kuntererana ntabwo byari kunyorohera ariko inama wangiriye nk'umubyeyi izamuka gukomera ukuri kandi ikindi mama nta kindi kintu nagombaga gukora ariko ibaze umubyeyi wo gufata umwana igihe kingana kuri ari uriya nawe rw'amazi mama we ntabwo ubizi igihe wari urwaye ngenda bizi nibuka hari ukuntu nibuka mwacakiranye amuhetse agahetse ari agahinja ntazi n'ibyo ari byo ngewe kajyaho agashuka baravuye kukavuza yitwikiriye umutaka waramuvudukanye arakavudukana mu mugongo ibyo byose rero nibyo byanteye gutekereza cyane ntekereza kuri uriya mubyeyi ntabwo ari umubyeyi wo gusuzugurwa niyo mpamvu nabitwayemo gahoro ndavuga reka nawe muha agaciro kuko akwakwiriye kubera ko mama umuntu wakurerera umwana udahari akamuha urukundo rwuzuye akamwigisha akamugaburira akamuheka noneho byongeye bikubitiraho ko ari nawe wamfashije mu buzima ndamutse ngize ikintu imana yabikoze buriya reka aguze imigambi y'imana cisha mu nzira zayo rero singe rero wabikoze si imbaraga zanjye habayemo ubufasha bwawe ndetse n'ubwuriya kugira ngo ibintu byose bigende neza ukuri ntugahangayike rero mama twese twabanye hafi ari we wambaye hafi kuko ibyo nakubwiraga byose warabyumvaga Shuki biteze zawe mwiriwe neza se batinze gutaha se niba mfite akazi kenshi byahatari nanaciye no kwa Scott nshaka kugira ngo
musabe agaruke mu kazi asimbure manager kubera ko kuba ndi gukora ibintu byose ndi jyenyine biri kumvuna cyane. Ufashe umwanzuro ko Scott yagaruka mu kazi. ese uwo muntu agiye igiye mwaramwirukanye? Reka ariko bijya bibaho ko umukozi aza yamara kugwiza amafaranga akagenda agashinga kampani yiwe akagenda adasezeye cyane. Abagishaka iki se bimerekeza ko ntayaba agikeneye barashinze ibye. Akenshi niko babigenza. Sinzi ko niba nawe ariko byagenze. Ushobora no kugenda agatega moto ikamukubita hasi agapfa ntitunabimenye. Biri kubera muri uyu mujyi biragoye. agaca hirya y'umuntu we nawe wabyishimira. Tureke iby'akazi mwiriwe mute by'umwihariko? Imana neza jari bite byawe? Sawa. Ubu urumva utekanye umwana adahari wamusubije? Papa urongera urabigaruye kandi. Oya ndashaka kumenya ukuri kwiyumva ngo njye nta kibazo mfite, ndatekanye cyane. None se ubu umunsi umwe cyangwa ibiri cyangwa itatu cyangwa icyumweru biruta imyaka 10 bamaranye. okay. Ese iyo myaka 10 yose ntabwo yamwica. Shari wanjye ntabwo mfite imbaraga zo kugira ngo tubidebating. Njye nashaka kugira ngo numve ukuntu umeze gusa, sibyo? Wayivuze kuriya Bobo, mama Bobo yavuze kuriya bafite ikintu ashaka kugera, sibyo? Kandi ntabwo ibi bintu ari kubasha kubyumva nk'uko ari kubyumva. Bo uriya mubyeyi yadukoreye byinshi pe. Ntabwo nifuza ko twamusuzugura. Yaba ejo bundi, yaba igihe kingana iki azansubiza umwana mu buryo bwe kandi buciye mu mahoro. Rwose sibyo? Buriya rero njye ntabwo nambikubajije muri uru kugira ngo musuzugure, sibyo? Kubera ko ku giti cyanjye amarangamutima yiwe ntacyo ambwiye pe. Kamba buryo kuri guca umujiko ni gushye ntacyo ambwiye pe. Icyo ngiye nkeneye kumenya ni ukuntu wowe uri kwiyumva, niwumva uri tranquille, nta kibazo rwose sheri wanjye, nta kibazo pe, nta na gito. Tatuje nta kibazo. Nako byemerewe se, shaka kujya kumureba namureba, ashatse kuza yaza. Nta kibazo ni namukumbara najya kumureba, ariko ntegereje umwanzuro we wa nyuma kandi uciye mu buryo umwana tukamubona mu mahoro kandi igihe cyose. Nta bintu by'amahane, nta bintu by'induru. Ngo nawe utera ibuye aho yajishe igisabo. kandi nta n'uwiteranya n'inyoni ngo atazikorosa. Hari igitekerezo mfite, ariko muri kamanze fata akarushe nduhuke mu mutwe kubera ko nananiwe pe bihagije. Nta kintu tuvuye. Hanyuma burya hajya habaho uburyo bwo gutuma umuntu akora ibintu agatekereza ko ari we wagize icyo gitekerezo kandi ari we wagishyize mu bwonko. Ni ngombwa ko dutangira gutekereza uburyo bwo kuganiriza uriya mugore. Bobo, si Bobo mama. Bobo, nanone ibi bintu uracyabitekereza ko Karibu Miss. Bitches. Kubuda wataye imbaraga. Katufata akantu k'akavideo. Sabashara kugenda. Musaba iki ko umuntu utishimye none? Shambe kwa muganga nyandendo. Kagutenda bo. Ukubera ngo wakoze iki? Aho ndi mukobwa. Bigishwe. Namutoka nkamwica. Ngo yabonye ndi mukobwa. Hanyuma se bikamereza uburenganzira bwo kubwira iyo agenda agatumuka. Atabikubwiye. Aho ndi nshaje. Kuki? Ako ko muganga atari siyo bakunda.
ndetse byanyabye guhamagaye arakubwira ngo njyewe ngo nabonye undi mukobwa ngo sinye gukeneye iyo abireka se akazagenda agatuza nawe wenyine ukabona gusa ibyo ni ibintu byo kukuratira uri kumbeshya shaza ndende gukoresha ariko bisa nkabyo Ndabona Kamariza ari intore gute Ndabona Kamariza yagiye gupimisha DNA test cyane ko Miracle agasanga ari umwana we yarayida akamufata akamwitetana akamuzana ahangaha ntajya kinamubwiye Yesu yamupimishije mbere se yuko tumumuha cyangwa yabipimishije nyuma cyane yagiyeyo yego yagiye gupimisha DNA test Shiwi nukuvuga ngo barabizi yuko Miracle ari umwana we kwivuza ngo gupimisha DNA test umva DNA teshagurwe nago mbizi ngo bakoze amateste yabo babona ko nyine Miracle ari uwiwe arangije aramufata aramuzana ntiyajya ari ikintu kimwe ambwira umva urwego biriho ibaza ukuntu ubu ngubu bari kumfata ahubwo n'urugero rwiza rw'umubyeyi mwiza uzi gushyira mu gaciro gute ni ukuvuga ko buriya n'ikindi gihe nunamuha burundu azajya muri kaza gusure ukomeze umugireho uburenganzira Miracle yawe ishamva Kamariza numva mukunze yamenye ko umwana ari uwe nyuma aranamutugarurira nyine muganga yabwiye ngo nkuswe n'inkuba numvise nshiriyeho badapfa Yesu ako biranejeje kubona noneho yamenye ko umwana ari uwe noneho tumuhe burundu ubwo yamaze kumenya barareka turetse tubanete akazicara ibyo byose nafite ari gutegura no se ubwo umuntu yagukina ibyo byose afite cyo kukubwira bani rihangana ndetse ndabugiriye inama ubundi ngapimisha uriya mwana arangije aramuzana abizi neza ko umwana ari uwe yari cyavuga ati uyu mumara undi yarafashije afashe umwana wanjye reka ndeke kumubabaza mu bigaragara se bira ko nta mwana ngira aramufata aramuza shanda birarenze Kamariza nyine afite umutima ukomeye pe ari nk'undi muntu bitewe n'ibibazo byose yagiye ahura nabyo natwe guhora turwana intambara tutazi ngaho guhisha umwana guhora tubeshya ngo umwana ni uwacu atari uwacu Imana ishimwe ko ibintu bishyizeho iherezo njye ntabwo nibaza ukuntu umwana agiye akabona umusazi ku muhanda akaba inshuti n'umusazi akagira wibaza sitago byaciye bintu kugira ngo Kamariza abe hano byose nyine byaciye ku mwana we inzira z'Imana ziruta inkingi ya supanete none nanjye ndabyumvise ndanabyemeye noneho ikintu kinkomye kurushaho ukuntu yamenye ko umwana ari we nyuma akanamutugarurira n'ukuntu twari twamutekereje nabi gashobora guhita noneho anamugumana inshallah ibintu birarenze noneho kumenya ko umwana ari we akanamutugarurira twari twamutekereje ko azanamugumana turabizi se naze tubivuge amutware bigendera bive mu nzira ije ko umwana no burundu gusha tibwatize mu bikize Imana inkweto maze kubona inkweto yayo nta mpamvu na muganga mugomba kubona umugisha myinshi ukunda kuvuga muganga mu kanwa kawe rega njye nizeye ko muzakomezanya buno buzima Miracle mureka ahubwo amaso yawe uyahange kuri muganga icyumba cyanjye kirashashe kwiryamira ndabona disi wataye umutwe ariko disi ni byiza byishimire ko basi wakoreye umugisha yala Guze kikigo kabare. Guze kiki. Ari inkuru ry'umaze kanse. Ntago njya nkumenyera.
Mukazana. Mama, ko Tereza mpamagaye muri iki gitondo ni ibiki? Mwitabe wumva icyo kubwira. Gusa n'amahoro. Mwitabye. Allo? Tere? Miraki? Meze neza. Nawe se umeze neza? Ugiye ku ishuri? Nari se burya wiga utaha? Cyangwa wiga ubayo? Ese ndagukunda nanjye mwana wanjye. Yego. Oya nta kibazo mumpe. Muri kumwe aho ngaho? Mumpereze nta kibazo. Tere waramutse. Oya ni ibisanzwe. Oya nta kibazo turahari turi kandi turiteguye. Okay. Karibu. Saha nawe umunsi mwiza. Kandi urakoze kumvugisha. Okay, bye. Uzi ko nshishura umwiza. Bikenze bitise. Uzi ko Mirakira mpamagaye. Umwiza rubagurutse koko. Mama. Uzi ko Mirakira mpamagaye ngo mama. Reko. Arambwiye mama. Ndagukunda. Umeze neza. Uyihumura. Ndabisubiza birashoboka ko oya nk'ukuri none se n'uri nyina nyine. Nyine na Tereza arampamagaye arambwira ngo arashaka kuza hano mu rugo ngo arashaka tukaganira twese nk'umuryango. Ariko nkurikije ukuntu numvisha avuga mama wabona kuko ibyo naharaniye bitagiye kuba ukuri. Nyine nibyo nakubwiye ngo ubundi baravuga ngo kwihangana bitera kunesha. Mirakire mama kandi ngo Imana ibana n'abihangana. Mama waramute wambabariye ibyo nketse bikaba kuri nyiricyubahiro. Mama none Tereza kuko yabaje kumbwira ko agiye kuma umwana wanjye byiteka. Mama nakora iki? Nakitwara gute? Kandi bishoboka ahubwo byitegure, tangira utegure aho azaba umwana, atari ukuvuga ngo aje bushyitsi. Ni uko azaba Imana yabe nkunda kandi cyane. Ubundi sirakwanga Kamari, uri ibintu wanyuzemo ntabwo ari we wiyoboraga n'Imana. Uzi ko Mirakire avuze ngo mama arampamagaye ngo mama ngo waramutse wunda gukunda. Oya mando mbamise ngira ubwoba. Uyu wigira ubwoba nyine ni igishyika cy'ababyeyi n'imyaka yose umaze no kwakira icyizere wari waratakaje. Niyo mpamvu nahise namubaka akanya nkora iki ko numva bincanze. Ni ukwitegura ukitegura. Ntabwo uzi ijambo azabaje kukubwira
wenda ashobora kukuzanira umwana ariko muri wowe wumve ko ugiye kwitegura ko umwana ushobora kumutunga, ko umwana ushobora kumurera ku buryo abiyumvamo, ko umwana ushobora mama ntabwo ibyo byananira. Ngize amahirwe umwana wanjye akaza none se urukundo rwose icyandangazaga cyose icyo nahugiraho cyose nagiha umwana wanjye. Sibyo mama? Noneho nkongera nkumva uzi neza yuko iyo myaka igihe mumaze nta wundi mwana mubyara ushobora kuba umubiri wawe waruhungabanye, ariko wari uzi neza ko uriya mwana ashobora kuza hano umubiri wawe ukiyakira ugatuza ugasama undi mwana. ndabyemera ko byashoboka. Uriya mwana ni igisubizo mama. Nyine yego uri nyine. utamamagaye gusa nari kuguhamagara kubera kugira ngo mbanze nambare. wambare se ko wambaye gutyo ni ibintu birenze. uracyaninya bigeze aho ngaho ndetse n'undi ko hasi nambaye ari hejuru ndahita nishyira. uzi ko watuma mpita ngira umuja nkahita ngikuraho cyose. ndahita nambariramo imbere n'ubundi urahita umereza muri agapira miti nambaramo imbere hasi ndambaye nta kibazo. ntabwo ugomba kuwuninyereka wapaye n'agati. none se nashaka kukubaza, hari umushuti wanjye ushaka guporopoza umukobwa mu girlfriend we, urumva? rero imva yambwiye ati rero ntabwo mbizi ariko usa nkangisha inama kandi nanjye simbizi. ndashaka byibura wowe niba ku bakobwa muba mubizi musobanurire umbwire yanze kumuhamagara mubwire ati bigenda gutya gutya na gutya gutya na gutya. ubundi umutipe yagiye guporopoza umukobwa bigenda gute? ngiye ukuntu mbizi nyine icyagiye sister nyine bwa mbere bamuporopoza ukuntu byagenze wamufiance we yarabitubwiye mu rugo turamujijisha tumujyana azi ngo tugiye muri event ya famille asanga nyine ni propose ariko ngiye ntekereza yuko ibyiza ari uko yabanza akabiganirizaho umugirlfriend we akumva wenda ndabakunda ahantu akunda bamuproporiza akamucaca nyine kugira ngo azamukorere ibintu bimunyura umutima ngo akabanza kumenya ahantu akunda ngo n'inda bakunda. nyine wenda nk'ahantu akunda indabo akunda ukuntu zisa se nimba yifuza wenda ko proposal ye yazagenda gute nyine kumenya se size y'impeta yambara wenda utazi urutoki rw'uko rungana nyine akamujijisha akamupima se baba bakundana agafata indi mpeta akamupima akamupima cyangwa bibi ninjye bishaka kubikorera se yawe rero nkabikubwira urumva byashoboka. bari wowe urumva byashoboka ko bikubwira uze kubwira uwo mushuti wawe ahubwo njye nubwo yabimbwiye ariko ngisha inama biriya bintu njye mba numva ari stress. ese ubu ibyo bintu byose kwiza detail kujya muri ibyo ngo indabyo ngo location aho akunda ngo impeta ukajya gupima. Monsieur urukundo ni iki ushaka kunezeza umuntu ukunda biriya nibyo bibanezeza byonyine se nyine biranezeza kandi ikindi nabyo ni byiza rega tugendana n'ibigezweho generation yacu nuko bimeze uze kubwira umushuti wawe azamufate amuganirize abimubazeho uyumve nyine ibyo akunda yenda bakunda. reka nze ndebe telefone ahubwo mpite muhamagara numva nyisize kumurika numva mpite muhamagara mubwire uko bimeze. genda vuba nanjye mpite n'umushugani yambaye umupira cyane rwose byinshi. Yeah.
Bashyitsi. Ni karibu. Nari gutega ibitambaro. Wereka mbatwaza ari ikibazo se. Ya. Como mesmo? Ni karibu. Stage. Ni karibu. Mama ntitware. Ntitware. Oya nta kibazo ariko ni mami wacu. Scott, dore ya mushiki wawe nakubwiraga ukambwira ngo ntabwo umuzi. Bobo se? Ese yitwa Bobo? Yeah. Ujangiye ambwiye ko yitwa Gakire. Oh. Yego. ubwa mbere duhura nashatse no kukubwiza ukuri ariko ndamwereka mubwirire izina kugira ngo kuba ko ntabwo nari kubasha guhita nkubwira icyo namushakiraga ako kanya ngo byumve usibye ko bitari bibi gusa ariko Gakire n'izina bajyaga bakunda kuntazira kera cyane ntabwo nakubeshye cyane bikabije Bivuze ngo arambeshye. ariko bitari bidakabije Urica amande rero ntabwo nabyo. Amande ndayemera rwose nta kibazo. Uwo niwe Bobo nyine. Gusa nizera ntabwo bamucika tu. Ntabwo Amande urayica. Amande ndayica pe. Urayica rwose. Upfa kutanca amazi inzoga zitavuze mu Rwanda. Oya, ngomba kuguca akantu kagaragara. Reba igihe cyose gishize ariko bibaza ko nari nzi yuko yitwa Gakire. Ahubwo natunguwe no kubimubwira numva ngo reka nta nshuti yitwa Gakire ngira. Ushobora kuba atari. Umuntu akubitse bitewe n'impamvu. Nashakishije mu nshuti zanjye ngira ndaheba. Ariko ivuga Bobo buriya byari koroha cyane. Bobo ni byo abantu benshi bazi. Watetse yuriye cyo. Ese mugani ninde watetse? Ni mama. Oh. Azi guteka. Ni mama. Mwakoze. Agataha vuba dufite ubukwe mu matunge gutya. Nawe se gutya. Ariko nyine ibizabanza no gutambika gutya. Iyo ni inkuru nziza cyane. Thank you. Ni inkuru nziza cyane tugomba no gupangira twayishyigikira. Nta n'usigaye inyuma tugashyiramo imbaraga nyinshi cyane kandi bikagenda neza. Umwanya wanjye ariko urahari. Ngo uri marene. Anje nzaba pare. Pare wande so. Ntabwo para mada. Nanya wagukuye. Oya ariko icyo kiganiro muri bano bahimba ndumiwe. Ni umwana. Dr. Nese ntabwo ari ibyo wowe. Iyo gahunda tugomba kuyigira iyacu. By'umwihariko iyo gahunda ndifuza kuyigira iyanjye. Twabaye umuryango. Kubera ko uri umuntu w'ingenzi cyane. Uri inshuti nziza, iyo gahunda tugomba kuyishyiramo imbaraga zose zishoboka. Akoze cyane. Ahubwo nimugire vuba. Twongeye twanyoye. Squat se ko ntacyo yibwira. Nishose ko batazamubenga. Twaretse ngo abakuru banze bavemo. Kimwe gikurikiye ni twebwe. Mbese gatoya. Gahunda yo kumubenga nayo irimo se? Ubukwe umuntu Kandi abashizemo. Ubukwe? Yari nka mukobwa wavuze yavuze ngo Mbese kabe. Umukino natubwiye ko nawe bishobora. Cyangwa n'igiye kubengwa ahubwo. Ngiyemo nayo. ndazambenga. Nawamenga kuri gushirira mu biganiro. Ntabwo yamubenga. Shingiye kuki? Hari ibintu ureba. Ubona ko ubundi Ari Imana yagiye. ko byagenda kose ibintu byarihuje Imana idashobora kuyuha. Imana yabihamije. ubwo rero n'ubyo barebana nicara ngende kumureba neza. Komeza. Kamwereke. Imana yifatanyirije.
hari umugabo w'umumasayi nigeze kuguraho ikofi nasigaranye nimero yiwe hageze ko hagize uwivumbura twamutuma ku bakurambere be twamutuma ku bakurambere neza afite isoni nk'umuntu umugeni rero igihe twaririye arimo arakoza mu gato ikibazo ufite warabonye ukuntu ariho gira nibyo bintu bitegereza namureba kandi nawe n'ubwa mbere mubonye uri kurya gutya ariko ibyo birasanzwe amasoni y'abageni se ntahoraho ariko nanjye ndi umugeni nawe uri umugeni da twese kubuhurura hari abageni benshi ngiye mpora ndiwe ubuhurura buri munsi kari gashonje ufite wanjye ndabona rero n'imvura iri gututumba imvura ishobora kuba igiye kugwa shiri fata umwanya mvuge se kandi ndetse turacyari kumwe shiri vuga tutwa murakoze nkuko nyine mubibona nyine twazindutse twabazindukiye igihari nyamukuru cyangwa se umushyitsi nyamukuru ni Miracle bimaze igihe kiri bimvikana mu mutima ariko kuri ino nshuro nifuje kuzibukira nifashisha inshuti y'abavandimwe kiravuga ngo bamperekeze mu buzane hano hari ku cyumweru mvuye gusenga ngera ahantu ku gashyamba mpasanga akantu kera twakwitaga ngo udupusipusi akantu kameze nk'agatebe k'abantu karimo umwana ariwe Miracle mbanza kujijinganya cyane ariko nk'umukristo nyine umutima urampata numva amaso agenda gutoragura uwo mwana ko sirita uko agiye nta n'umwana ngira ntabwo nagize umugisha wo kubyara uwiteka nyine ubwo yarabyemeye ndamufata mujyana mu rugo mwereka murumuna wanjye umwana turamureze yagiye kujya ku ishuri aza kumenyana n'uyu nguyu ari umusazi baba inshuti amuzana mu rugo ariko urukundo rwabo kurabonaga bano bantu babanye byanyega ko ari umwana na nyina ariko nanjye bitewe n'ukuntu nta mwana mfite nkumva nyine ntabwo nshaka ko bahura cyane ngomba kurwana nabyo kugira umugisha na muganga nanamushimira cyane ko ari mu bantu bamfashije kugira ngo we na murumuna wanjye nyine mbohoke ntanga umwana kabariza rero Miracle namusabye Miracle kabariza ni mama wawe shumfasha Thank you. oho Tenda gutoragura ariko Imana senga ntabwo nyemerera kugumana umuntu utari uwanjye hari umuntu wamubyaye akanagira ikibazo hejuru y'umwana anyway ntabwo kubabere mama wawe
mu by'ukuri bya rugamba rukomeye rutoroshye ariko niba Imana yashimye ko ngiye ntabona umwana ariko nta mpamvu yo kugira ngo mbabaze umuntu wagiye kugeza akabyara umwana so rero nicyo cyangenzaga tumva nababwira ngo murakoze Imana ibahe umugisha Shiri wabaye intwari cyane kandi Imana izabikora Kamari ishimwe gusa n'ubu kuri ino shuro ntabwo ndasobanukirwa ukuntu umwana yageze mu ishyamba ntabwo ndabisobanukirwa pe ariko Imana izi byose kirira kirira ibyo byose ndamuguhishaga yabaga hari ko hari ukugira ngo nyine nanjye nyine numve ko mfite umwana ariko Uwiteka nyine yahumurije umutima wanjye numva ko ngomba kubohokera umwana wawe Imana ngo urakora ibitangaza we Mana y'amarira nay'ibyishimo we Kamira wirira sheri wabonye Sara ndagushimira ko wamfashije kwita kuri Miracle na muganga yajyaga anamujyana ku shopping rero wira ahubwo ishimwe munongeremo n'akandi kana cyane rwose tere muri ideni ry'ubuzima oya Tereza igira rero gushika Mane guha umugisha ndagabanyije ndagusaba nk'umubyeyi ariko ibintu byari birimo Imana Kamari byari birimo Imana cyane Kamari umuntu utari kuvuga haguruka wishime Mira ahubwo natubwiye amazina ya nyayo Yitwa Ntwari Ntwari Kalisa Ntwari Miracle nubwo nzi ikintu navuga ngiye byandenze Bobo Teresa oya Imana habwa icyubahiro urakoze